Ndi ntabwo agiye. Yes, icy'ingenzi ni uko ufite umukunzi yitwa Uwiragiye. Huye n'ibyo, so umukunzi wawe yatubwiye kuki wahisemo guhindura amazina? Njyewe se? Yego. Impamvu nayahinduye, ntabwo ibintu nari nakabyemeye neza. Ubwo se urumva hari umuntu waza akakubaza ngo iwanyu bari hehe, ukababwira aho bagiye? Yes, ibihe byiza rero kuri mwebwe mukomeje gukurikira Niho TV, hahandi tugenda tukuzanira abasitari cyangwa se tujya tukubariza abantu ibibazo bigiye bitandukanye. Ushobora kwibaza ngo uyu munsi umuntu twabazaniye hano kuri Niho TV aje kutangaza iki? Yes, nimba nawe uri confidence y'umuntu wawe, kurikira ino video kugira ngo nawe urebe ibigiye kuba, nimba so bihwanye nuko ubitekereza. Yes, ni kuri Niho TV, turaje tuganire nawe mu kanya gatoya. Muri kubibona hano ndi kumwe n'umujene ufunzemo, w'umusore kabisa, umeze neza kabisa. Watangira wibwira abakurikira Niho TV. Ndabashimiye cyane. Nitwa, amazina yanjye nitwa Niyomukiza Evariste. Nturuka mu karere ka Nyagatare. Ndabishimiye cyane, ni byiza cyane. Yes, tuguhaye ikaze hano kuri Niho TV. Ahangaha rero hagenda habera ibiganiro bigiye bitandukanye, ubutendo. So ahangaha nibwo umenya ukuri nyakuri, ukuri kwahishwe. Hano kuri Niho TV turagutahura. Ubundi mbere na mbere, urukundo ni iki? Urukundo rwa mbere, urukundo se navuga karikira. Ndumva sinzi ukuntu nabivugamo tu. Sinzi ukuntu wabivugamo, ariko iyo umuntu avuze urukundo wumva atari ijambo rishyashya mu matwi yawe kuva wangana gutyo? Ariko urukundo ni rwiza. Ni rwiza. Ni rwiza. Wabiguye n'iki kandi numva kurusesengura bikunaniye? Ni rwiza. Hari igihe umuntu ajijishwa cyangwa akaba yumva nyine aribwo ubimubajije, ariko ubu ngubu nibwo ndi kumenya ko ari rwiza cyane, nta kibazo. Nibwo umuntu arikubajije. Hari uwaba yarigeze kubivugaho cyangwa se kukubwira ijambo urukundo before yuko so tugutumire hano kuri Niho TV? Warambwiye gute? Yarakubwiye ibintu bijyanye n'urukundo. Yarambwiye ibijyanye n'urukundo. Ndumva nta muntu urabimbwira, ariko ngenzi ko abandi benshi mbona bavuga ngo urukundo ni rwiza. Yes, uri umujene, uri umugentro, wambaye neza rwose, neza, urasa neza pe, urakeye. So waba ufite umukunzi? Umukunzi ndamufite. Umukunzi wamufite, amazina ye yitwa nde? Amwita Uwiragiye. Irindi? Irindi ntabwo agiye. Yes, icy'ingenzi ni uko ufite umukunzi yitwa Uwiragiye. Urishobora neza ko uwo mukunzi wawe tumuhamagaye, ubundi yavuga ko izina ryawe arizi? Mbere na mbere witwa nde? Niyomukiza Evariste. Niyomukiza Evariste. Yes, umukobwa wawe cyangwa se umukunzi wawe tugiye kumuhamagara. Navuga ko azi umuntu bita Niyomukiza Evariste, akatubwira icyo baziranyeho, hanyuma y'ikiganiro ndebe. Nta kibazo. Tumuhamagare. Yes guys, tugiye kumuhamagara kugira ngo twumve reaction za bano bakunzi bombi. So nimero twari twabaye tuzishyizemo kugira ngo tuze guhita tumuhamagara, si izi ngizi? Ni izo ngizo. Saha, mutege amatwi mwumve ibyo abakunzi banyu, niba nawe uri ready kuba waba ready yo kuba wavuga umukunzi wawe. Turarindira imanza icemo, turumva itari kunyuramo. Mu gihe ataraboneka ku murongo, tukiri kumushaka. Ubundi ni igiki cyakubayeho mu buzima gikomeye mu rukundo? Ikintu cyambayeho ni uku gukunda umuntu atagukunda, nicyo kintu cyambabaje cyane. Wakunze umuntu usanga we ntabwo agukunda. Ubwo rero niyo mpamvu, ariko nabonye unkunda. Wabonye ugukunda, ari nawe turi kugerageza gushyira ku murongo aka kanya kugira ngo, so guys, ntabwo abizi, mutagira ngo ni bimwe by'abandi baza bateguye. Hano kuri Niho TV tugaragaza ukuri kwa nyako. Guys, murabona ko nimero iri kugenda ijyaho yongera ivaho, ariko ndabizi ko byari kose turaza kumufatisha. Ese nyuma y'uko wisanze ukunda umuntu utagukunda, wabyakira ute cyangwa se witwaye ute? Okay, byarambabaje cyane, yuko nyine tu ndiyakira, ndavuga ati nta kundi, mu buzima bibaho. Ngeze inyuma mbona uruta uwo nguwo wanyanze, ariko byambereye byiza, narihanganye kandi bibaho, nta kundi. Aho ko mbona nimero yavuyeho, aho ntiyaba yamenye ko uri mu kiganiro, nimero akayikuraho? Nta yindi nimero waba ufite ngo tuyishyireho? Inomero mfite iyindi. Okay, yishyiremo ahangaha. Guys, umuntu ufite umukunzi agiye gucekinga nimero muri telefone. Yes, ese wowe urabyumva ute? Hey, kuri Niho TV. Yes, kugira ngo turebe ese umuntu ukunda koko we aragukunda, cyangwa uba uri muri bya bindi byo kuvuga ngo turi inshuti, kabuze ngo ubyimba umwana, hari abandi bajeni bamucemba. Yes, niyo mpamvu hano kuri Niho TV tugenda dusobanukirwa byinshi byagiye biyoberana, bamari nka vava kugira ngo ngende mbibasobanurira. Yes, mashani wacu aracyacekinga nimero z'umukunzi we. Guys, ese nawe wabyakira ute ubundi uri umukobwa ugasanga chéri ntabwo azi nimero zawe? Ikibazo. Reka twe tube ducishamo izari zabonetse, mu gihe izindi zo mbona bikomeje kugenda bigorana. Guys, byaba biteye agahinda ubaye utazi nimero za chéri wawe. Wazibonye? Okay, so ndumva ya nimero ya wa mukunzi wacu yariciyemo. Umukunzi wawe ko ashaka kuza kugutenguha, ko mbona ufite ubwoba? Umukunzi wawe ko mbona ashaka kugutenguha. Nta bwoba mfite. Mukiriya wacu, umurongo muhamagaye ntabwo ubasha. Reka twongere tugerageze. Guys, birasaba kugira ngo twumve reaction z'aba bajeni bombi. Nta kindi tugambiriye. Ese barakundana bya nyabyo? Ese wowe umukunzi ubundi ufite, wowe urabizi neza ko mukundana? Niko wowe urabizi ko umukunzi mufite mukundana? Yes, reka twongere tugerageze, guys, turebe. Turashaka gushyira hanze ukuri. Allo, allo? Mwaramutse? Mwaramutse. Mwaramutse neza. Mwaramutse ute? So twari turi mu kiganiro, ni kuri Niho TV. Twari turi ku kiganiro hano. Ese umuntu bita Ko numva amarezi ari kwanga tutumvikana. Ndimo ndakubaza umuntu bita Niyo Mukiza Evariste, uramuzi? Niyo Mukiza Evariste? Yego. Oya. Oya? Izi nimero tuguhamagaye niyo usanzwe uzikoresha, cyangwa wenda ni telefone y'undi muntu waba ufite? Niwe usanzwe uyikoresha. Iyi nimero tuguhamagayeho ni iyawe, cyangwa ni umuntu wayigusigiye? Iyi ni iyanjye. Ni iyawe. Byakunda ukatwibwira amazina yawe? Niyo Mukiza se mumbajije? Oya, we Niyo Mukiza Evariste watubwiye ko utamuzi. Wowe byakunda ukatubwira amazina yawe? Banyita Kabatesi. Kabatesi? Irindi? Beti. Kabatesi? Beti. Kabatesi Beti. Eh. Yes, uyu muntu bita Evariste ni ahantu mwamuziranye? Gusa kumwumva ko ndamwumva. Kumwumva uramwumva. Yes, njye yambwiye ko muziranye cyane. Yagize ate? Yambwiye ko muziranye cyane, you are she's best friend. Ngo uri inshuti ye cyane y'imbere. Byaba ari byo cyangwa yambeshye? Nibyo. Nibyo? None ko wari umanje kuvuga ko waba utamuzi? Nagira ngo numve mumbwire ko wenda ko hari icyo yakoze cyangwa hari icyo yabaye. Ubwo bivuze ngo abaye ari mu byago wamwihakana? Ndamuzi. Abaye ari mu byago wahita umwihakana, bavuga ko mutigeze mumenyana? Imbere cyane. Imbere cyane. Ese we abaye ari capable kuba we mu byago, waba ubirimo waba utabirimo? So ashaka kuvuga ko mukundana cyangwa muri inshuti zisanzwe? Oya. Muri abakunzi? Mm. So, oh, ni iki wabwira Evariste wawe? Nta kintu se yakoze ubwo? Nta kintu yakoze, ibintu ni amahoro, oh, ni umutekano, ni amahoro masa. Gira ikintu ubutumwa ugenera Evariste wawe. Yagize ate? So oh, ntacyo yagize, gusa ni amahoro nk'uko wenda wavuze ngo ari mu bibazo wamwitakana already we nawe, cyangwa se kano kanya ntabwo ari mu bibazo. Ntabwo namwitakana. Ayo, ntabwo wamwitakana, ariko nawe ushobora kuba uri ikirumira habiri. Oya, njyewe iyi nimero irampamagaye kandi ni ubwa mbere nyibonye. Ubwo rero umpamagaye umbwira yuko umbwiye cyane hari icyo cyabaye cyangwa se hari ikibazo cyahavutse. So arimo arambwira ngo arumva ijwi rimeze nk'aho ryahindutse. Tubwire nk'akajambo mwamuziranyeho nk'abakunzi mwembi. Yego ko Mana, reka reka. Wese ari aho ngaho. So nibikunda turaza, arahari. Nawe araza kugira icyo agutangariza mu nyuma. Ni nk'iki mwamuziranyeho umwe ashobora kuvuga undi urugero wenda akaba ari ukoresheje ino nimero aguhamagara, ariko yavuga ijambo rimwe muzanye ugahita umenya ko ari we uguhamagaye, ni irihe? Ntabwo nzi ko muri kumwe pe, ntabwo mbizi. So nine already we nawe arahari, ariko twe turagira ngo utubwire ni irihe jambo muziranye ashobora gukoresha nka nimero y'undi muntu, nk'uko wenda iyi ngiyi guhamagara ari nshyashya, ugahita umenya ko ari we uguhamagaye cyangwa se ari we ushaka kukuvugisha. Yego, ameze. Ngo iki? Ambaza uko umwana we ameze. Akabaza uko umwana we ameze. So reka muguhe nawe agusuhuza, nawe agire imvamutima ziba kugaragariza, kuko umutima ushobora kuba wari waguye mu nda, ariko ushobora kuba wongeye nyuma ukongera ukazana akarozwaro ukawuhira, ukongera ugatoha. Evariste. Murakorana? Gira ijambo rimwe ubwira uno muntu. Hello? Mwaramutse? Hello? Mwaramutse ute? Hello? Oui. Bimeze ute se? Hello? Meze neza. Meze neza? Ndabona kikuye. Se reka mu bindi mbanze nkuvugishe. Ugira ute? Bimeze ute? Meze neza. Ko wabanje gushikiganaho se icyo kintu, kuba baguhamagaye utangiye kwibazaho cyane, ni kubera iki? Ese iyi nimero ko mbona impamagaye ari ubwa mbere nkibonye, nkabanza gushidikanya, bambajije cyane. Bambajije cyane, nawe mbanje gushidikanya. Ni njyewe rero, ni njyewe, ndahari, nta kibazo. Oshi. Kabese wowe. Meze neza. Wari watinye? Reka reka. Ntabwo ari wowe pe. Ko wari utangiye kunyihakana? Hello? Ngo iki? Ko wari utangiye kunyihakana? Alo? Ndakumva. Ngo iki? Ko wari utangiye kunyihakana? Nkwihakana z'ubwo urumva ari wowe? Ubu ngubu wahuye cyangwa nahuye n'ikindi kibazo, ubwo ngubwo byakugenda ute? Ubwo se urumva ijwi ari ryo we? Ibaze ko na n'ubu ngubu umukunzi ataremera ko ari wowe. Ntabwo uramenya se? Habe. Mwamaye nka yanjye. So guys, hano ibintu birakomeye, ibintu birakomeye. So ntabwo urumva ko ari Evariste usanzwe uzi? Ntabwo ari we. Urumva nahinduye ijwi mbese? Yabawe we. Gira akantu mubwira muziranyeho, kandi arahita wenda turebe ko kaza kukumenya. None se ubu urumva wanyobewe kabisa? Nimbaza menshi mwibwira cyangwa ubyihorere. So Evariste, gira akantu umubwira, so kandi musanzwe mumenyeranyeho kugira ngo akwizere ko ari wowe. None se? Gusenga ameze utera? Icyenda. Ubwo ntabwo uramenya. Mbwira icyenda, mbwira icyenda. Mubwira ikindi agusabye. None se, hello? Nirera ameze ute? Yego. Ubwo ntabwo uramenya. Ubwo se ayo majwi muyakuraye? So na n'ubu ntabwo uramwizera ko ari we? Sindezemo gakeya, 5%. 5%. Oh la la, akora iki rero kugira ngo umwizere we? Ijana, eh? Already, so ni wowe ufite ijambo rya nyuma. Akora iki kugira ngo umwizere neza ko ari we, noneho muganire muri sociable, bya biganiro byanyu mujya muganira? Yego komana. Akora iki Yarabyaye. Ni igiki cya nyuma gisigaye yakubwira ku buryo wahita umwizera? Njyewe ntacyo, abantu basigaye bihinduranya, nta kindi kintu nakora. Ubwo naba ari we ibyo ni akazi ke, naba atari we ibyo ni akazi ke. Gusa ikindi nakora ni iki? Njye ntacyo nakora. Okay, so Evariste wawe usanzwe uzi, gira ikibazo umubaza wenda ukeka ko yaba azi, nikimunanira kugisubiza ubwo ntabwo araba ari we, nabasha kugisubiza ubwo araba ari we. Nese imva nambwira amazina yanjye yuko nitwa. Witwa Uwiragiye se? Hello? Eh? Uwiragiye, reka kunyihakana. Iki? Reka kunyihakana. Ngo ninde? Uwiragiye. Eh? Gute? Sha, isi asigaye ari umutekamutwe. Ubu none munsi n'ikindi gihe ntuzongere kumpamagara, ugasanga byakubabaza. So yatubwiye Eh? Oh, okay, so reka tugusobanurire neza kugira ngo wenda ube capable, ko ndumva mugikwepakwepana. So turi mu kiganiro, ni kuri Niho TV. Niho TV waba uyizi? Ntabwo uyizi. So twari turi mu kiganiro hano kuri Niho TV, aho tugenda so tuganiriza abantu bagiye batandukanye, tubaganiriza mu buryo bugiye butandukanye. Ese wowe waba wizera ko umukunzi wawe agukunda wenyine cyangwa haba hari abandi? Yes, nibyo rero tuba turimo tureba se umuntu wizera ko mukundana, murakundana koko. So wowe rero ntabwo ndamenya ngo, ntabwo Niho TV iramenya ngo so uramwemera ntumwemera, uramwemera akanya gato akandi ukaza wabihinduye. Ni igiki kiriho? Oh, Evariste uramuzi cyangwa na n'ubu byakomeje kugorana? Niko kazi mukora? So twe turi aba content creator ba Niho TV. Mwese ibyo bikamara iki, bigatanga iki? Ah, ubu we nta kintu urumva, nta kintu bikumariye se? Oya. Njyewe ntabwo ndabisobanukirwa. Reka ngusobanurire neza. Ah, hano turi kuri Niho TV, aho tugenda dufata abantu bavuga ko ari couple, so tugatungura umwe, tugahamagara undi, undi atabizi, tukamuhamagara noneho tumutunguye kugira ngo twumve se ko undi we amwemera, ari sociable ye, undi we arabyemera. Niyo mpamvu rero so byaducanze, sinzi nimba umwemera cyangwa utari kumwemera, wenda muraza kutubwira. Nabyumvise. Noneho wajya wabisobanukirwa. Ntabisobanukiwe. Ngaho mwizere ugire ikintu umubwira. Ngira nte? Mwizere ugire ikintu umubwira nk'umuntu muziranye, nimba wamaze kumumenya. Mwizere. Nimba wamaze kwemera ko ari we, gira ikintu umubwira, so then dukomeze. Ewe. Ceceka. Ceceka. Wowe ni igiki? So ashobora kuba yamaze gusobanukirwa. Ni igiki wamubwira kinini kugira ngo ahite abikonfirima neza ko ari wowe? None si icya mbere cyo yabyemeye, ndumva nta kindi yahinduraho kuko so n'ubundi icya mbere cyo aba yavuze ati nkamubwira amazina yanjye, nkanamubwira n'ijambo akumva ko abyemeye. Gusa ko yabajije akavuga ngo tabanza kuba abatekamutwe, ariko sorry, ubwo nyine yabyumvishe ko ndi we ubwo Ikigaragara cyo ujya umutekaho umutwe. Abaye ntabwo umuteka mu mutwe. Ubwo nyine we kuri we nyine kubifata gutyo, aba yumva mbese ibintu by'iki gihe byarahindutse, aba avuga ati: "Aha, aba ni abatekamutwe bashaka kuntekera umutwe." Ariko ubwo ngubwo yabyumvishe, yasobanuye. So reka tubashimire ku mwanya mwaduhaye. No, gusa nkubaza akabazo gatoya. So dutangira, watubwiye yuko witwa, izina watubwiye ntabwo rihuye n'iryo so umukunzi wawe yatubwiye. Kuki wahisemo guhindura amazina? Njyewe se? Yego. Impamvu nayahinduye, ntabwo ibintu nari nakabyemeye neza. Ubwo se urumva hari umuntu waza akakubaza ngo iwanyu bari hehe, ukababwira aho bagiye? So reka dufate uno mwanya uduhaye tugushimire. So murakoze. Yes guys, ese mwebwe abakunzi banyu babafata gute? Ese umuntu mwiza ko mukundana koko murakundana? So mwabibonye rero, ni hano kuri Niho TV na hano ibyo. Ni igiki wabwira andi macouple araza gukurikira kuri kino kiganiro kuri Niho TV? Ah, ubu ndumva ikintu nababwira gusa muri iki gihe gusa naza biragoranye tu. Muri iki gihe biragoranye. Biragoranye. Babwira ijambo rimwe, apana kuvuga ngo biragoranye. Babwire ngo nyine so nawe urabyumvisha, urugendo unyuzemo hari ukuri umenye, hari n'uko utamenye. Uko bijyana kose nabwo ntabwo yigeze aba sociable cyane ngo agire icyo atangaza, ariko uko bijyana kose hari ukuri umenye. So ni igiki wabwira ku biyita amacouple? Buriya nureba, tekereza gufata urugendo ukaza ku kinyamakuru, warangiza ukavuga ati wenda bakakubaza ko ukabwira n'umukunzi wawe, yarangiza akavuga ati nyuma akakwihakana. Gusa nyine yabanjije kubishidikanya ko burya ko yagarutse inyuma akavuga ati: "Ndumva namumenye ko ari amagambo yambwiye." Ariko abantu benshi usanga akenshi babihakana tu, bakavuga ati: "Ntabwo mbazi." Yes guys, ese uwo mukunzi mukundana wizera ko agukunda? Yes, twandikiye muri comment wandike ati: "Uwanjye arankunda." Niturangiza tuzagusure, tuze tuganire nawe. Yes, yari Vava wanyu hano kuri Niho TV. Tugenda tubana umunsi ku wundi. Kugenda udakoze subscribe, share and comment ni ikosa rikomeye. Ciao ciao.